nongeye kubaha ikaze cyane abakunzi ba Shiloh TV nk'uko bisanzwe ni Jackie Fram uri kumwe mpagaze nk'uko mubibona ni ku itorero Shiloh Prayer Mountain aho uyu munsi nk'uko twababwiye ubwo duherukana ko hagiye kuba igitaramo cya Present Worship aho tugiye kuramya Imana twihimbaza kuri uyu munsi igitaramo kizajya kiba rimwe mu kwezi rimwe ningaruka mwaka niko ngaruka kwezi niko bavuga itariki ya nyuma ya buri kwezi hazajya habaho amateraniro adasanzwe ku mugoroba ya Present Worship aho turonye Imana duhimbaza turi kumwe n'amakorali agiye atandukanye nk'uko muri we yakurikira ahangaha ndetse hakaza kubaho na n'umuhanzi nk'uko ubushize mwamubonye aho agiye kumurika indirimbo yiwe ya kabiri aho mugiye kuza gukurikira iki gitaramo ko kiri bugende ndakwinginze wowe turi kumwe ntuge kure ya Shiloh TV wone dukomeze tubane nakagaruka Aurero nkuko twe tubabwiye ko muri Shiloh Prayer Mountain aho tugiye kurikira igitaramo kiri kuhabera kiba buri kwezi itariki ya nyuma y'ukwezi uyu mwanya rero tugiye kugirana ikiganiro gitoya nk'umuhanzi twababwiye ugiye kugaragaza impano yiwe aho agiye kumurika indirimbo ziwe muri Shiloh Prayer Mountain reka mwakire atangira twibwira Murakoze cyane yitwa Kariboye Esther Kariboye Esther umeze neza urasa neza wambaye neza Murakoze cyane. Aho rero nkuko abakunzi ba Shiloh TV ari kudukurikira haturi muri Shiloh Prayer Mountain aho tugiye kuba dukurikira ibihangano byawe umaze igihe witegura ndumva hari ikintu wabwira abantu badukurikiye ese uriyumva gute aho ugiye guhagarara imbere kuri stage uri kugaragariza abantu impano iri muri wowe. Ubwoba ni bwabura ndabufite ariko si bwinshi gusa narabisengeye ndabitegura nzi neza ko Imana iri buhagarane nanjye urimo uratitira ariko ubwoba ntabwo bwahura urumva ari nk'iki kiza kiri kugutera ubwo busanzwe uridinga usanzwe uririmba urumva ubwoba ari ubugiye kubera wenda kuridinga ni ibisanzwe ariko nk'iyo ugiye guperforminga indirimbo zawe biba biteye ubwoba public buri buhagarare imbere nyine ndasa nk'aho ari bushyashya ngiye guhagarara imbere y'abantu Ese iki gihe wigeze wumva ko gishobora kuba cyaba wigeze wumva ko hari level runaka ugiye kugeraho yo kuba ufite indirimbo zawe kumva ko hari uzabasha guperforminga ese wigeze ubyumvamo kubera ko zari inzozi zanjye nahoraga mbisengera numva ashaka ko nzabigeraho gusa ntabwo numvaga ko bizaba ari muri kino gihe ariko hamwe n'Imana byabaye umvaga ari nko mu gihe kimeze gute numvaga ari nko mu yindi myaka iri imbere gusa ikimana yavuze nyina aragikurikiranye rero nk'uko Kariboye Esther atubwiye ntabwo niba buri muntu wese yakumva ko atari comfortable nk'ibisanzwe yakumva afite ubwoba bijya bibaho kandi ndizera ko biri bugende neza so rero reka dukurikire gahunda zikuye muri Shiloh Prayer Mountain turaza gukomeza biri kugana ku musozo ni Kariboye ndashimira buri muntu wese witabiriye muri iki giterane imana ibahe umugisha ndakomeza gushimira ubuyobozi bw'itorero bwatwemereye ko izi saha turi hano kandi ndashimira buri muntu wese wabigizemo uruhare ndashimira mama bishop watwemereye ko izi saha turi hano turi mu gitaramo ndashimira pastor ale imana ibahe umugisha cyane ndashimira mwese muri rusange ni ukuri imana ibahe umugisha turacyakomeje turava mu bwiza tujya mu bundi ndashimira bande yanjye imfura bande imana ibahe umugisha turacyakomeje kurava imana indirimbo turangije yitwagizwe nawe by Kariboye Esther tugiye gukurikiza n'indi yitwa ngo ntawuhanye nawe nayo ni Kariboye Esther ni izanjye zose uramutse ushaka izo ndirimbo wasanga kuri YouTube channel yanjye ukandikamo Kariboye Esther igizwe nawe by Kariboye Esther cyangwa ukandika Kariboye Esther uhita ubona indirimbo zanjye cyangwa se kuri Instagram yanjye Kariboye Esther n'ubundi dusanga
share, like, and comment and subscribe. Mani kumza kudwa anumisha. Mani anumisha. Kurikiye igitaramo cyakikuye muri Shop ya Mountain byari ibintu byari shosho baravuga ngo ni shosho turi kumwe n'umuhanzi kazi wacu twatanya tubwira ngo mfite ubwoba urumva bimeze bite ubwashize ubwabwo bwose umuntu yatitira gukabona ko ibintu bikomeye ariko ubu ngubu umeze gute ubu ngubu umeze neza ndashima imana gira abantu badukurikiye mbese uriyumva urafilinga gute uyu mwanya aho ushoje uyu mwanya ndumva meze neza cyane cyane kuruta uko nari meze kuko natangiye numva mfite ubwoba ubwo kuhagarara imbere y'abantu ariko byahise bishira kandi ndashima n'Imana ko yahagararanye nanjye ariko ubona ko ari Satani yego umuntu aratitira kuzumuraga byari bikomeye mbese ukuntu wabyiyumvishaga ukuntu wakoze practice amajoro menshi waperforminze nk'uko wabitekerezaga cyangwa hari utuntu twagiye twanga nta tuntu twanze ahubwo twiyongereye kubera ko ukuntu nabikoze practice uyu munsi byabaye byiza cyane kurushaho wakoze practice mbese wumvaga ko nuhagara kuri stage uzahita wumvaga harya bavuga ngo birakujabuka ari ijambo rimaze iminsi ngo byamujabutse wumvaga ari ukujabuke nawe numvaga ariko biri bugende bitewe n'ubwoba nari mfite ariko ndashima Imana ko yahagararanye nanjye rero ni iki wabwira abantu bakurikiye bari bakurikiye iki gitaramo waratumiye inshuti n'abavandimwe ese abantu babonye wagiye utumira bitabira utumire bwawe yego hari abantu bagiye bazana ababonye hari nabo ntari nzi bagiye batumirwa n'inshuti zabo bose Imana ibahe umugisha Amen. Rero ni nk'iki wabwira abakunzi bawe ku giti cyawe ese birangira hanga cyangwa bigiye gukomeza ejo tuzabiye tukubona muri arena nawe biri gushira bijya Okay, ikintu nasezeranye abakunzi banjye ufana banjye birakomeje ubu niyo ntangiriro nakita kandi ntangiriro birakomeje tuzakomeza gufatanya mfite ibintu byinshi byo gukora kandi ndabibijeje byose niko nzabikora uko nabiteguye icyo mbasaba no kushyigikira Okay, twitegure video nk'umugeke cyangwa urabanza dukubite audio ubundi tuzarebe video nyuma. Ndimo ndategura ama audio gusa video nayo uyu mwaka urarangira nazo zigiye hanze. Okay, turi kugana ku musozo rero ufite message watanga na uburyo abantu bashobora kubonamo. Okay, message natanga
ndashimira buri muntu wese unkunda cyangwa se ukurikirana ibikorwa byanjye umunsi ku wundi. Imana imuhe umugisha. Kandi ahantu wasanga ibikorwa byanjye ni kuri YouTube channel yanjye, nitwa Kariboye Esther niyo mazina yanjye, cyangwa se kuri Instagram yanjye n'ubundi nitwa Kariboye Esther. Tugakomeza gushyigikira umurimo w'Imana. Turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Twiteguye n'ibindi bizaza. Yego. Sawa, merci. Nkuko Kariboye Esther ababwiye, byari ibintu byiza. Yatangiye afite ubwoba, ariko hamwe n'Imana, hamwe no gusenga, ibintu byagenze neza. Yakoze practice, aritegura na bande yiwe cyane, ariko byagenze neza. Uyu mwanya rero tugiye kwakira abandi bakozi b'Imana. Mwabonye kuri stage hari amakorali nkuko tubabwiye muri Shop Prayer Mountain, hari benshi bagiye bagaragara. Reka rero twakire umwe mu bayobozi ba Shilo Choir. Aze agiye nawe ikintu atubwira kuri kino gitaramo, uko bacyakiriye se, kubona platform ahangaha byo babyakiriye gute nk'abakozi b'Imana. Reka tumuhe ikaze Perezida wa w'iyo korali nawe aze tuganire gato. Nk'uko twe tubabwiye ko tugiye kwakira umwe mu bayobozi ba korali yo muri Shilo Prayer Mountain, n'umupapa muramubona ahangaha turi kumwe. Nawe ni umuntu udasanzwe uretse ko ari umuyobozi. Araza guhita dutangira bibwira. Reka tuguhe ikaze utangire ubwira abantu bakurikiye Shilo TV. Okay, murakoze cyane. Nitwa Bigwira Jean Paul, nkabari njye uhagarariye korali yitwa Shilo, ibarizwa mu itorero rya Shilo Prayer Mountain Church. Jean Paul, papa tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Agato wenda twakubaza, ese Shilo Choir yatangiye ryari muri Shilo Prayer Mountain? Shilo Choir yatangiye muri 2010, ni ukuvuga ko ibaze imyaka 11. Imaze imyaka 11 ikorera muri Shilo Prayer Mountain? Yego. Rero turi ku gikorwa cyabereye hano muri Shilo Prayer Mountain kuri uyu munsi. Mwacyakire gute nka Shilo Choir, kumva babatumiye kuri iyi platform? Iki ni cya gitaramo kiba ingaruka kwezi, ariko nibwo bwa mbere twakiri umu star. Reka tuvuge umustar, umuhanzi ku giti cyiwe, namwe babahayemo platform. Mwabyakire gute nka korali ya Shilo Choir? Okay, nta mpamvu zo gushidikanya, twakiri umustar. Reka bivugwe nibyo n'umustar, ntabwo twabipfobye ko n'umustari kuko mu gihe cye n'umustari. So nkatwe rero nka Shilo Choir ni ibintu twashimye cyane, kuko iyo ubonye igikorwa nk'iki ngiki kiri ku rwego ruri hejuru rudasanzwe, hanyuma ugahabwa umwanya nawe kugira ibyo ugaragaza, biba ari byiza cyane, kuko turiho kugira ngo dufatanye kandi dufatane amaboko tuzamurane. So nta mpamvu yuko rero mugenzi wacu, mushiki wacu, umwana wacu yaba yagize igikorwa nk'iki ngiki cyo kumurika ibihangano biramye Imana, hanyuma ngo tubure kumufata amaboko. Birakwiye yuko rero natwe tumwegera, tukamufata intera ingabo mu bitugu, tugafatanya guhimbaza Imana. Rero muri Shilo Prayer Mountain ni ibintu bidasanzwe. Esther Kariboye abarizwa mu itsinda rya worship team. Nkawe uri perezida wa Shilo Choir, umwiga imbega nta ukwezi gutaha se buriya nta muntu uzacomoka ukuntu akaba ari we dushyiranga? Byaba ari byiza, kuko barahari cyangwa turahari? Turahari, turi benshi. Bizaterwa n'uko ubuyobozi bw'itorero buzadutegurira, kuko nibyo tugendera munsi y'ubuyobozi bw'itorero. Iyo badupangiye gahunda rero niyo tugomba gukurikiza. Ubwo rero nibaduha ayo mahirwe hazaboneka abandi. Okay, igitaramo rero muri rusange wakibonye gute nkawe? Cyari cyiza cyane. Ni igitaramo cyiza kiryoheye amaso, kiryoheye amatwi, mbese mu buryo bwose, ko byagaragara kuko harimo gutegura ku rwego rwo hejuru. Abantu bakitabiriye twanezerewe cyane. Turagushimiye cyane Perezida. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Amen. Nk'uko rero twe tubabwiye muri Shilo Prayer Mountain ntabwo hagaragaye Shilo Choir gusa na Esther, hagaragaye n'indi korali muri ya choir hajya ni international. Reka twakire Perezida wa muri ya choir nawe atangire asuhuza abantu bakurikiye Shilo TV. Yesu nashimwe. Nitwa Ntawigira Anatole, nkaba ari njye uyoboye muri ya choir muri bino bihe. Papa Anatole, tuguhaye ikaze kuri kamera za Shilo TV, ariko gira gutyo uyu urabusaba. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu.
Rero nkuko twe tumaze kuganira na Perezida wa SHILOH Choir, twe twifuje no kumenya ngo mwakiriye gute iki gikorwa cyabaye kuri ku kwezi kwa karindwi muri SHILOH Prayer Mountain. Ese iki gikorwa mucyumvise ko kigiye kujya kiba buri kwezi ingaruka itariki nyuma y'ukwezi kandi akagaragaramo amakorali ndetse n'abahanzi bagiye batandukanye, mwakiriye gute? Twabyakiriye neza cyane, turashimiye ubuyobozi bw'itorero bwabitekereje, rwose Imana ibahe umugisha. Ikindi kandi nge nabitekereje numva ni byiza cyane kuko bigiye gutuma dukora cyane, ikindi tubona impano zizamuka cyane mu itorero. Ni byiza, bizadufasha, bizatuma tugira kuraje muri bino bihe ndumva tugiye kwatsa umuriro. Nkuko twabajije SHILOH TV, SHILOH Choir igiye yatangiriye, twifuzaga kumenya ngo Moria Choir yaba yaratangiye ryari muri SHILOH Prayer Mountain. Ndizera ko Moria Choir nge nabaye nsa nkuyizamo nyuma gatoya, ariko Moria Choir iri muri korali zatangiranye n'itorero. Iri muri korali zatangiranye n'itorero, itangizwa n'umumama uri mu batangije itorero. Ndi mu bantu rero bagiye baza abandi baraje, ariko Moria Choir yatangiranye n'itorero. Rero nkamwe rero nka Moria Choir andi bazana mwe hagiye harimo impano z'abantu bakihisha ukuntu, twizere ko none hari indi platform izagaragara y'umuntu uvuye muri Moria Choir. Ese harabarimo? Barahari. Ni ubwashize hari uwagaragayemo, ariko ubu ngubu ari gukora cyane, kandi nzi ko harimo n'abandi, hari n'izindi mpano zigiye kuboneka mu bihe biraza. Nanjye ndimo ndumva mbyiyumvamo. Papa na Tori nawe mbese agatutu utani tuzaga. Kabisa. Niko bimeze, kuko ndumva iyo tubigenjeje gutya bituma impano zacu zikura, bituma umuntu yitinyuka, bituma umuntu avuga ati nanjye kira nagikora nakigeraho. Ukabiharanira kandi nziko icyo umuntu aharaniye akigeraho. Ndumva rero harimo impano murimo ya nyinshi cyane zizagaragara, nanjye ndimo. Ariko mufite n'indirimbo zanyu? Dufite album, video, hari n'indi turi gukora ubu iri audio itari yasohoka. Urumva ko rero natwe mu bihe biraza nka Moria ya album ya kabiri zajya SHILOH TV izabatumira no mubashe kugaragaza ibihangano byanyu. Nibyo. Murakoze cyane, turabashimiye pana to. Murakoze namwe, turabashimira SHILOH TV uburyo mutwitaho n'uburyo muteza impano zacu imbere. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Rero ntago twagarukiye mu makorali gusa, twageze no kuri worship team ari n'itsinda Esther yabarizwagamo. Umuntu turi kumwanga reka mwakire atangire yigirana bakurikiye SHILOH TV. Yesu ashimwe. Nitwa Niyonshuti, ndi umuramyi. Mbese yashyizemo ubuseriye cyane, niyo mpamvu biri butugore. Rero yitwa Niyonshuti, ni umuramyi, ari ni n'umuyobozi ubivuga. Ariko papa, ndi umuramyi nk'aba perezida wa worship. Uyu munsi tukaba twahawe umugisha wo kuba mu gitaramo kandi cyabaye cyiza. President wa worship, turagushimiye cyane papa Sam. Uri n'umwe mu bayobozi ba Esther, uri wari no muri bande imufasha mu myiteguro yiwe. Ese iki gitaramo nkawe nka president wagiye mu bitaramo bye bitandukanye, wacyakire gute, wacyumvise gute, wakibonye gute? Cyari gitaramo cyiza, nko ku muhanzi kazi utangiye urugendo, kandi mu byukuri ari inshuro ya mbere. Cyari cyiza cyane, haba mu myiteguro, haba mu miririmbire. Mu by'ukuri navuga ngo cyari cyiza cyane cyane. Okay, twizeye ko mu itsinda ryawe hagiye kuvumbukamo izindi mpano zazije nk'intago mwe mwese ndi hari no hari n'izindi zigiye gutangira kuza buhoro buhoro, zaba zirimo cyangwa n'izindi zirahari. Turacyabahishiye n'izindi zirahari. Ni itsinda rinini ririmo impano nyinshi, ari zo kuririmba, ari zo gucuranga, ndetse n'izindi nyinshi zirimo n'abakinnyi b'amafilime. Izo ni impano zitandukanye ziri muri worship. Bafasa mureka tugushimire ubwitange mwagize, uburyo mwahabaye, mwatangiye n'iteraniro ryose, ndetse mugira no ku mugoroba. Imana mwije ikomeze ibahe umugisha. Murakoze cyane, namwe Imana ibahe umugisha. Murakoze. Rero abakunzi ba SHILOH TV mwe mudukurikiye muhere hirya no hino, turabashimiye cyane. Imana yamwije ikomeze ibahe umugisha. Mwagiye mubona abayobozi bakora ba worship team ndetse n'umuhanzi ku giti cyiwe, ibyo bagiye bavuga byari igitaramo cyiza kiryoheye ijisho, amatwi, mbese cyari cyiza cyane. Rero nkongera nongeye kugukangurira kugira ngo ntuzongere gucikwa
n'itariki ya nyuma y'ukwezi gutaha aho tuzongera kuba turi kumwe n'umuhanzi nawe ni surprise muzamubona kandi ngo bizaba ari shosho bizaba biryoshye cyane nkwibutsa ko wakora subscribe ukibuka like share ndetse na comment nawe koze nkushimira cyane ngiye ari Jackie from we muri kumwe ndabakunda cyane Imana ibahe umugisha.